Bagize ngo iki? Noneho hariyo bagufasha. Bari abantu ngo ni abanyerona, baravuga ngo nihinduka barakuvunagura igihe baba bagukubita bogisi. Noneho bagukubise bogisi rero, nawe ugera hehe? Igikondo, ugahita urwara iki? Amezi 3. Wagera ku mubyeyi wawe ugasanga urapfuye. Bari bagufungaho? Njyewe banjyanye ejo muri dore n'ubu ngubu mfite uruhara, n'ubu ngubu uruhara narubereye. Ejo bundi uvuyeyo? Ubu ngubu navuye nimugoroba. Ahubwo uriya mugabo amaye ku gafege yaba ari sawa. Urampa uraguhaye ku gafege. Abana yahasanze, abana bagiye batandukanye, inshuti yitoraguriye, bariganira bisanzwe. Muri kumwe na Kabosi. Wowe witwa nde? Coyonge. Witwa Coyonge, niryo zina ry'umubyeyi yakwise? Ego. Coyonge. Wowe witwa nde? Yive. Bakwita Yive. Wowe witwa nde? Ishimwe. Bakwita Ishimwe. Wowe bakwita nde? Urakoze Patrick. Irakoze Patrick. Hagarara neza Irakoze, nawe bakurebe, twese tube turi hamwe nyine tu. Wowe witwa nde? Niyo nkuru Patrick. Niyo nkuru Patrick. Patrick, nk'uko mubona hano twese turi kumwe gutya, turi abantu bagiye batandukanye, ariko turi mu minsi mikuru kabisa. Mwebwe iminsi mikuru muyiteguye gute? Twiteguye neza. Iminsi mikuru yiteguye neza, nawe? Njye nyiteguye neza. Neza cyane. Cyane. Uranashona. Cyane. Man. Ndi nijoro. Uyiteguye ute? Niteguye neza. Witeguye neza. Wowe? Nanjye ni neza. Wowe? Wayitegura gute se atari kwa Kabuga, man? Hariya, man, niho rero bagiye kutujyana mu kanya, mu kanya, mu kanya, mu kanya, mu kanya. Bari bute batera firigo, bate batujyana muri ya modoka imeze nka firigo. Ni amapingu n'imbunda nyinshi, ni amavi menshi. Noneho uragenda wabaye indembe. Humura, ntawe ugufunga. Humura, ntawe ugufunga, ntawe ugufunga. Okay, kuva bwacya mwari mwarya? Oya. Ntago? Ntabwo twariye. Coyonga, ntago urarya? Eh. Ewana, genda ubazanira akantu ko kurya, man, nta birenze, bazanira ko kurya. Ubwira wa muja mugira ibirayi abizane, nta ribi. Okay, ngareka tuge Muduhe ibiduhaza. Murashaka ibahaza? Muduhe ibiduhaza, nta ibi. Ubwo nyine amakuru yacu muramutwaye nayo busa. Reka mbanze nkubwire. Aro amena. Yo. Yo. Ujya ubashaga hip hop ziho? Ah, sana ena oh ndi mu ndaryo, ndi kuvugamisha inyama mu mufuka. Urwango ruri soba muzehe, nawe byuko ugiye ku kazi ugiye gukora. Clip. Kandi mu by'ukuri sinasibaga no kwikora. Ujya ufata ku ibaba? Wapi, yani ninywera tineri gusa. Tineri gusa. Ako ngako uri kuzunguza ni agaki? Ezatineri. Ni agatineri, nako ni agatineri. Kano bakita agatineri k'amaniga. Bakita? Agatineri k'amaniga. Agatineri k'amaniga. Okay, ufite imyaka ingahe? 12. 12. Uriga? Oya. Ishuri warareretse? Eh. Niki cyatumye ureka ishuri? Ikintu cyatumye reka ishuri nuko ubuzima bukeya by'ababyeyi. Ni ubuzima bukeya, ni ubuzima butameze neza bw'ababyeyi. Wowe uriga? Eh. Uriga, wiga mu wa kangahe? Mu wa gatandatu. Wiga mu wa gatandatu. Primaire, secondaire? Primaire. Primaire. Ni irihe somo utsinda cyane? Nsinda cyane? Eh. Ikinyarwanda. Ikinyarwanda. Wiga hehe? Kamuhoza. Kamuhoza, mu wa gatandatu? Eh. Utsinda ikinyarwanda cyane? Eh. Nakubwira ngo courage, ntucike intege, si byose. Mu rugo ni hehe? Kimisagara, hejuru y'Umuganza. Kimisagara hejuru iriya. Aha mushuti wanjye, wowe uriga? Njyewe nagarukiye mu wa gatatu, ariko njyewe mbaza ngo uzi gusoma, ntabwo mbizi. Ntabwo uzi gusoma? Ntabyo nzi. Waragarukiye mu wa gatatu? Nagarukiye. None se ababyeyi banjye nibo babiteye. Ababyeyi bawe nibo babiteye? Babiteye gute niba nta kibazo kirimo? None se ukuntu babiteye, iyo baza kuba barashyizemo inshingano, mba narize neza, nkakura, ngakorera muri discipline. None se ubu ngubu mu kanya urancaho cyangwa ati ninkwambura ingofero, numbwira ati wambaye ingofero yanjye, cyangwa ati wakinye ndara, cyangwa ati nunayagarana no kubaga. Iyo nayagaye Hano naza. Iyo nayagaye uramubaga? Ubwo nyine, ubwo ngubwo nyine, ngo nawe tuze kugurisha ingofero hehe? Mu gifi. Bahita mu gifi. Hari igihe ingofero y'undi muntu yirabukana. Nawe aya marinete yawe Nawe marinete yanjye urenda kuyajyana. Wewe baburetse wowe, njye sinakubwiye ko ndikugure se nkagutama akantu? Ariko ibyo byose biterwa n'iki? Hagarara hano, hagarara hano nawe N'ikibazo tuganire. cy'iki? Cy'inzara. Ni ikibazo cy'inzara n'ubukene. Inzara. Ababyeyi bawe barabana? Hano wapi. Ababyeyi bo murabafite? Ndabafite, ariko bose ni nk'aho batariho. Urabafite, ariko bose ni nk'aho batariho. None se nk'ubu bamariye iki? Njyewe nimenyera iposho ya nimugoroba n'iya mu gitondo. Nimba nibye imineke yara kwa Mutangana, nkabaho. Mama waba hehe? Mama wanjye numbazi yaba numva bavuga ngo ari hariya, ariko nimero ze ntazigura. Papa waba hehe? Ngabihuyera. Abihuye? Ubu nta nubwo aguheruka? Ubu ngubu azi ndi umwana mutoya, ariko maze kuba igisore. Akuze uri umwana muto, ariko umaze kuba igisore. Umusaza nawe igira hino tuvugane, nta ribi. Humura, humura, nta kibazo, sibyo? Amakuru yawe? Ni meza. Nsanze wanasinzire nka inzara yakwishe. Uyu we abana na mama we, nta kintu yabuze. Va hano tubwire nawe, nta kibazo. Nanjye reka mbabwire. Mureke duhagarare gutya, mureke duhagarare gutya. Okay, ku murongo noneho. Ni ukuvuga ngo tubanze tubahe ibiryo. Mwana wa mujama twatumye ibyo kurya ari he? Mutazanye ibiryo, mana. Okay, agiye kubizana, agiye kubizana. Okay, ngatubwire. Wowe harya watubwiye ngo ntabwo wiga? Njye ntabwo niga. Ubu se ugiye kubona ukabona nk'umuntu arakubwiye ati: "Va nkwitwarire nk'umwana, ngende njye kugutunga, nkujyane ku ishuri," wabikora? Nabikora. Wabikora? Nabikora. Nta kibazo? Naye nta kibazo. Nkushakire umuntu azaza gutwara, kugende mubane nk'umwana we, ntari bi? Yego. Nugerayo ukagira imico mibi, bizagende bite? Muzamfunge. Tuzagufunge? Yego. Hariya tubwiye ko witwa? Yive. Yves. Okay, Yves, ikintu ngiye gukora ni ugushaka, ni ukubakorera ubushakashatsi, bakaza bakabatwara bamwe na bamwe, mukagenda mukajya kubana nabo. Twebwe kuki batujyana? Noneho bagufashe hariya baragukubita, barakuva. Vano mbwire. Noneho hari We hagarara hano, hagarara hano kugira nanjye bambone, kugira ngo bavuze ngo iki? Noneho hariya bagufashe, bari abantu ngo ni abanyerona, baravuga ngo nihinduka barakuvunagura igihe babagwe bagukubita bogisi. Noneho bagukubise bogisi rero, nawe ugera hehe? Igikondo, ugahita urwara iki? Amezi 3. Wagera ku mubyeyi wawe ugasanga urapfuye. Bari bagufungaho? Njyewe banjyanye ejo muri dore n'ubu ngubu mfite uruhara, n'ubu ngubu uruhara narubereye. Ejo bundi uvuyeyo? Ubu ngubu navuye nimugoroba. Ahubwo uriya mugabo amaye ku gafege byaba ari sawa. Urampa waguhaye ku gafege? Byaba ari sawa neza. Umusaza bitese ngo agafege yagatoboye. Yagatoboye. Ihangane, ihangane. Ariko bari Okay. abantu. Zana ibirayi, ntari bimani, bazanire, bazanire. Bakorera ubuvugizi. Ah, mwa bakobwa mwe murabizi neza ko mutari murimo. Buri mupeti wese hano mumpera ikirayi. Oya, oya, oya. Ah, ah, ndabakubita, ndabakubita mwebwe. Reka aba bana banyihere ikiganiro, babanze bakoremo. Koramo nawe. Bareke barye, reka abana barye. Mwebwe mugende, mwebwe mugende. Okay, ngaho muhereze, muhereze kamwe nawe. Ndabarabuza nibatama. Uyu nawe muhereza kamwe nawe agende. Oya, kurwana nta birimo. Oya, kire kuri bumpe ikiganiro. Oya, oh, muri kubindura akavuyo. Kinyemereye kimenye. Oya, musubire ku murongo. Ubwo warabijyanye. Mureke, kanze ndaje ndakugurira mama, sibyo? Ndakugurira rwose, ndakugurira, ndakugurira, ntari. Abatanze ikiganiro muri mwe ni Dore ngaba bo kabaremo kimwe. Ko murwanye se? Abatwaye bibiri. Mwirwana, oya, witwara byinshi. Mwakoranye ikiganiro, mumanyurireho. Ive, iyo mico se ni myiza? Guys, ntabwo ari byiza, ntabwo ari byiza. Ngamugaruke. Okay, ntari bimana, genda, ibyo birahagije. Okay, muheho mani. Shyira hano icyo gice. Uyu ko ndabategeka niwe konseye. Oya, muheho, muheho. Ni Amerika. Amerika. Okay, nta kibazo. Noneho ubu igikurikiyeho nuko nzagaruka kubasura, noneho mbazaniye imineke, nazanye n'imodoka yuzuye utuntu twinshi, tukarya tugahaga. Yes, nzagaruke. Banza umbwire. Uzabanza ugaruke, ariko ikibazo ngize ntabwo mpazi. Naguhaza. Ubu ngubu Kanze nzongera kurya. Ndaguha kare, ndaguha kare. Bitone manze nkubwire, nzongera kurya muka ejo. Ejo. Urayizimije, uranayizimije. Ntaribi, ntaribi, mumure, ndabongera n'akandi.